uziko ugatayara kandi ukagatara mvumva nacamo nkayinguka mu kanwa nda kana keza nk'isanzwe ah okay abagasugi uko semana oya pe sindi sugi reka babwire usa nazo komeza ariko tsamaze ariko nimba my god okay reka tujye kure reka twere kujya kure hari ikintu twabushije kwabwiye abagukurikirana cyangwa badukurikirana kuri cyano yacu ya Kivu Media TV eh okay Uganda America Eastern L mukundirije mu kiganiro iteka kunoza ususurutsa abantu hasanze kandi nabagukurikirana bakabasusurutsa ubushije kwe tujye kubabwira ko kantu ariko wagiye uteka babwiyeho warabwiye ngo ngiye kubabwira ngo igituba cyanjye uburyo mu moko muzi uko cyitwa babwira uko gikoreshwa babwira uko ngiye mbese n'uburyo ngigendera mbese n'umbonye nuwo n'uwandongoye kuntu ahita yumva yuko ibyo ngigendera babwira uko umva iyi bayita kibuno buri kwata ko iki ni kibuno ya kibuno ka Jojo. Jojo. Unakiona? Unaona muziki? Yeah. Kata. Kata. Jeus. Ah, yeah. Nonese Jojo ibyo bintu byose ni byawe. Ni cyanze ariko mimi. Hari ibyo bitwita ibiterano ariko bitewe. Oh, excuse me. Utaratwibagiza. Tubwire. Hapo nkawe. Nkawe ko. Ubu wajije kundwanya. Ubu waje ngo kibone. Twongeye twaje twagarutse mu kika kanya keza kugira ngo tubabwize ukuri kandi tunabasobanurire batazaza bibeshya ku kiganiro dutanga ko turagira ngo akakanya ese igituba cyane ni ubuhe bwoko Hello guys mbanje kubasuhuza abakunzi ba Kivu Media TV n'abasanzwe muri kumwe n'umukobwa wa Jojo ndabakunda cyane namwe mukomeze muvunde munshyigikire kandi nanjye nkomeze mbahe ibiganiro byinshi cyane ndabasaba gukanda subscribe like n'akazugira mukora comment mushenenga mu nshuti zanyu kugira ngo zibashe kubona ibiganiro byiza mbagezaho insanganyamatsiko yanjye rero ngo mushakabisi twabonye ese ndi gushaka uri kubatindira amerwe uko ibitekerezo ese lahamin ufite amerwe hala yalla mumba mude kubatindera na nako byabantu de kwatindira hari nk'umuntu ariko yakicyo cyanjye akumva ashaka kumva habirije mundari kuntu bo ari wakirebye washize aga telefone arati shere twarebye Kivu Media kuri Jojo okay none wakireye mukumva singeze hamwe avuga ati nyaza mwe ah komeza cyume dashiri komeza babiri komeza I'm finished. Eh? I've got you. Right. Nyine ntago mbabwiye ngo Misarata naza kuvuga ngo ahupake amasaha abiri muri gukora imibonano. Urumva icyo kiganiro cy'abari iki? Umuntu bivuga ko akora iminota ibiri. Oya! Turi mu kiganiro tukwigisha nyine bisa nkaho ibyo mbivuze ariko atari iminota ibiri. Ntabwo mvuze ngo mwabwo rimwe mujye mutubonera abagabo banyu ariko ibyo bivuge mubwire atahoshiri. Nimba cumi se mbwira nimba ari kunyaza mu gati sheraho nimba ari kunyaza ngo ushiri kugira ngo yumve ko agomba kongeza makandi kariro mane uzi ko mbori chaji wallahi meshi gashiramo muri riri kunzwe ngeraza nyi chajinga ufite bati nimba nayi kamera eh ibyo nibyo bakeneye Allah maje nana nayishira mu kanwa dara ukora ukoza mu kanwa kumva ko ntahaje hashyushye kandi ni membari cyagi kandi harashyushye yara Abraham ndumva nayo nyamba ukurikiye kuri Kivu Media TV twazanye umukobwa wacu mutumirwa wacu w'umunsi ari gukora uhoro uhora kuri kamera zacu za Kivu Media wakadahema wakadasohoka muri kubona kuntu ibintu byacu ari kubijyana mbese uburyo ki abikora ni romantique ni ibintu akora bimurimo muri we mbese ibintu akora ni natrere ntabwo abikura handi nta nahandi abishishura ashobora kubigukorera maze ukagira mu rugo rwawe ukajya ukora gahunda zawe wabikurikije inama ziwe yagiye aguha we musore we mugabo we byayobe
ukomeye wowe ugomba kumugana umva mbese niwe muganga waba wabapfubuzi niwe muganga wabo byayobeye niwe muganga wa wundi ushobora kuvuga ngo ese Jojo atuye hehe Jojo akarere Jojo umurenge Jojo akagari Jojo umudugudu aho nahandi rwo wamusanga uretse kuri Kivu Media niwe bakugeza hana korera ndetse na nimero za Kivu Media zahari izo nizo wabikurikira nawo none se Jojo umva harakano wakoze neza gatuma gakwega abagabo bamwe na bamwe kuko abagabo nibo tugomba kurebaho hari abagabo bagiye bashuka abagore babo ngo bagiye mu kazi ngo bagiye safari ariko abo bagabo bakaba bafite ibindi bintu bagiye bahunga mu ngo zabo umugabo we hari ukuntu atamwiha atamwigaragariza yaramukoye yaramuzanye amutahe igihe ariko iyo bageze mu buriri iyo bageze mu gikorwa mu mibonano mpuzabitsina icyo gihe birabajabuka ese abo bagabo bagenda bakajya safari cyangwa se bagenda bagaturongera baza bakakuyoberaho ese uwo mugabo umubwira iki iyo ubona ko ahahana ashaka gusubira so nka Jojo kuri njye nirebeyeho mbona ko umugore ariwe rufunguzo rw'urugo kubera ko ntabwo umugabo azagukoraho ngo ariko turashaka kubivuga uri hejuru mu mavuta ko yajya mu mavuta kuko nyine nkanjye Jojo baranze kandi baramenyereye nyine ubwo nimba nje mu diaspora cyangwa nje oya jeho nanjye ubwanjye arakantu mba ngiye kuvugamo nkaba numva ko nabariya bagenda so bagomba kumva neza rata iyi wa mukore we nibwo ugiye bw'umugabo wa gituba yagushatse yagukoye ukakimuhureba hirya ushyira haguru ukajugunya umugabo nasohoka hanze arasanga umwana uzi ku gitanga ibaza yemeye kuri Jojo nkamuha igitoto wanayido mu gitondo kivuruse mu gitondo do genda umunota ukuguru guta hirya ukundi hirya akubwira ngo wacyohereje amazi yo koga ukizigeza yakubwira ati wanereye irashati pasusanga njyewe yangera nkamubwira ati shere ikote rya ko ndeba ryagiye utuntu nkarifurata kwanza nta nubwo ndi kubimubwiriza njye nkarifurata mbe nka teripasi nkahita mvuga ati shere turangije guswerana atari ku bebe nashyize amazi muri dosha atavuga ati ndikira kigore nagishatse aratangira kukuvumira ku gahera aragukoye Jojo ari njyewe utangira kurya sente ejo ndi ntubona nangiye Uvuza ku kantu ko kubakuzaho hita ntekereza kandi kantu umuntu yakwandikiye muri comment arabaza ngo njyewe umugore wanjye ngo uburyo mbona imiterere y'igitsina cye n'uburyo mbonamo imiterere y'abandi ishobora guhura nabo iyo nafashe isafari cyangwa se nkava mu rugo nkajya ahandi iratandukanye ati hari ibyo bita amatwi ngo kifite amatwi ese icyawe igituba cyangwa gifite amatwi cyangwa se ndakubwira umusundi ufite umushino ufite umushino original you understand yes you understand me yeah like this ndigushaka kumwumvishe amatwi nk'umugore